Icya mbere twebwe ni amanota 3. Ntabwo ndi buvuge ku bya technique kuko sindi umutekinisiye, njye ndi umukunzi, ndi umufana. Icya mbere cyo ni uko tubonye atatu. Atatu turayabonye, turishimye n'abafana ba APR, nta kintu gisigaye. Wavugaga ko umutoza ari umuswa kuri match ya Mukura, uyu munsi se Rujugi noneho bimeze bite? Reka nere kugaruka ku by'umutoza, narabivuze nyine, ibyo navuze narabivuze, kandi sinumva ko twatsinze n'ibyo, ariko ntabwo turi gukonveka nka ekipe nkuru, ntabwo turi gukonveka. Ubundi ekipe ya APR ni ekipe yatsindaga umuba, ikagukubita, ikagucenga, ikagukirigita, ikagusaka, ariko turi gutsinda imitima yahagaze. Ku cyumweru ufite ikipe ya Polisi. Ntabwo mu makipe mwanega Polisi, nubwo nta pressure igira, nta bafana igira, ariko ntimwanega Polisi. Polisi yo ni ugucaho, ni ukwirukanka. Kuri Polisi yo ni urucabana, shampiyona turayizi. Ubundi turi abakangahe? Turi aba kabiri, ndakeka Polisi ari nk'iya gatanu cyangwa iya gatandatu. Twebwe rero duhataniye igikombe, ntabwo. Mwakiriye gute kuba umukino wa Rayon Sports na APR warigijwe imbere, mugiye gukina ku itariki ya 9? Turi muri shampiyona, kandi urugamba iyo umwanzi ateye, isaha n'isaha uba witeguye. Twebwe rero nk'abakunzi, nk'abafana, niyo bawushyira ejo mu gitondo, niyo bawushyira umwaka utaha, twe nta kibazo dufite. Kabari bavuga ko ari mwe mwawiteguye. Twebwe se turi federasiyo cyangwa turi abategura, abayobozi ba ligue? Twebwe turi ekipe nk'uko na Rayon ari ekipe, na Polisi ari ekipe. Ibyo ababihinduye ni abayobozi. Abafana ba Gasogi bari gukubita agatoki kandi ngo murabibye ariko. Ariko koko wanega umwaka ushize yankuyemo, nibyo ni impanuka, nta nubwo mba nkwiye kuvuga ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo ndi mu bantu rwose baburana na Gasogi, kuko imyaka maze, nubwo nahita amaze imyaka myinshi, nta bikombe, nta ki, we iritabira tu, iritabira, yaba igikombe cy'Amahoro, yaba shampiyona, yaba igikombe cy'Intwari, iri mu makipe meza yitabira nk'uko na Zamalek yitabira. Igitego kimwe, ariko umutoza akinnye umukino ushimishije. Ariko Natwe dusubize. Wajye wubaha niba waravuye no mu cyaro. Hanyuma mutsinze igitego kimwe, ariko umukino umutoza yakinnye uranejeje? Ku giti cyanjye ntabwo umukino unejeje, ariko intsinzi ni intsinzi uko wayibona kose. Intsinzi ni intsinzi, niyo mwayibona mwakinnye nabi. Cya mbere ni amanota 3, kandi icyiza ni uko dukomeje, tuzakina na retour. Urumva twe twasuye, dufite amahirwe menshi. Imikinire y'umutoza wanyu nta mpungenge bateye kuri derby? Twebwe ubundi cya mbere, ntabwo ubu ngubu ntabwo turi kuvuga ku mutoza cyane, twe turi kureba intumbero y'ibikombe. Dufite igikombe twatwaye, dusigaje ibindi bibiri. Umunsi rero twabibuze niho byibuza bizaba inkuru, kubera ko turi ekipe z'ibikombe, twe turi ekipe z'ibikombe. Niyo mpamvu rero uko twakina nabi, twakina neza, icyo dushaka ni igikombe. Dukinnye nabi turatsinze, dukinnye neza turatsinze, ni amanota 3. Twebwe turashaka ibikombe, icy'ingenzi ni uko ari amanota 3 dutwaye. Rujugiro, nkurikije ibintu uri kuvuga, hari abantu bashobora kubona Darko Novic yakinye kuriya bakibeshya ko wenda ko ari ubuswa. We ntabwo ubona ko arimo kumanaginga squad bijyanye n'imikino imbere ifite, Polisi na Rayon Sport? Simbizi, ntabwo ni umutekinisiye cyane. Bishobora kuba yabikoze nyine nk'umutoza afite izindi strategy afite, kubera ko yari amaze no gutsinda igitego, kandi afite n'uburenganzira bwo kuruhutsa abakinnyi cyangwa se agakuramo uwananiwe agakinisha abandi. Twebwe ngewe icyo nzamunenga, ntidutsindwa, twakinnye na nabi nzabivuga, ariko mu gihe twatsinze ntacyo namuvugaho. Murakoze cyane, Rujugiro. Namwe murakoze. Cya gitego kitagomba bakita ziba, kimeze nk'icyo Mukuru yadukubise. Mukuru yadukubise igitego bita ziba, natwe tugikubise KNC nasibe. Nta n'andi magambo yo dukeneye kumva, turanamwiyamye. Football ni ikibuga, ari amagambo. 100%, kubera ko APR ntabwo irusha umupira, murabibonye kandi muzanabibona. Iyi ngiyi Ntabwo ibikombe urabona match ziheruka mu gikombe cy'Amahoro gishize, ubu ni uko byagenze. Polisi ntabwo dufite umwate kutatsinda Rayon Miliyari igatsinda agatego kamwe gasohoka. Ya, ni ukuvuga ngo kuba ndi umureyo naje gufana Gasogi. Ni ukuvuga ngo ndashaka Gasogi yenda yikubita 2-2. Nta kibazo, icyo dushaka ni amanota 3. Match ni nka nyashi. Kuri izi nzererezi z'abareyo nta nubwo bafite aho baryama isaha. Uyu mutoza nta bushobozi mfite bwo kumwirukana njyewe, kubera ko ntabwo namuzanye. Ubaye ubufite wakora iki? Uyu mutoza sinjye namuzanye, nta bushobozi mfite bwo kwirukana umutoza kuko sinamuzanye. Uyu mutoza icyo tumusaba ni amanota 3 arayaduha. Iyo yayabuze ni uko n'izindi kipe zitsindwa. Ndagira ngo nkuriragaho ukuntu Abanyarwanda Oya, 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 uyu mutoza tangaza. nta kibazo cye. Kuba umutoza atsinda ntacyo antwaye. Gutsindwa birashoboka muri football, gutsindwa kunganya byose birashoboka. Umutoza ntacyo atwaye. Uyu mutoza nankubitira Reyo nzamuheka no ku mugongo. Uzakubita Reyo udafanda ku munota wa mbere. Urahereza ubuhe butumwa? Uzakubita Reyo udafanda ku munota wa mbere. Abareyo ubahereza ubutumwa. Umunota wa mbere utsinda Umukino barawegeje muri weekend urahari. Umuntu udafanda ku munota wa mbere ntagatsinda Reyo. Ahubwo muncungire abareba badakora ku mufuka bakanyiba. Dore ngaba bari kwegera. Udafanda ku munota wa mbere utsinda Reyo. Umuntu udafanda ku munota wa mbere ntatsinda Reyo. Reka reka reka. Kubera ko Reyo Siporo ni umwana, Reyo Siporo ni umugore wacu. Mukura ni umuyede, Reyo ni umugore, Kiyovu ni umuboyi. Hanyuma ihene ko byarangiye bayibaze. Kiyovu ni umuboyi. Ihene ko byarangiye bayibaze. Ariko ukinnye umukino mubi, ibyo ntabwo twabitindaho. Ekipe ya Gasogi yakurushije. Icya mbere ni 3. Ntabwo rero uko yabonye. Icya mbere ni 3. Niyo nakina nabi nabonye 3. Ihene byarangiye bayibaze, ubu ngubu bari kuyishita. Aba ni abana rega. Gasogi yari iri gushita. Umuvugo wanjye nguyu rero. Polisi izakira Reyo Siporo ni umugore wanjye. Polisi izakira ku mbabura. Kiyovu ni umuboyi. Hanyuma Mukura ni Mucoma, hanyuma polisi izakira ku mbabura. Polisi izakira ku mbabura, Gasogi yari irimo irashita. Reyo Siporo ngo baza batabaza bafite ubwoba. Gasogi yari iri gushita, polisi izashyira ku mbabura. Nta bwoba mfite, ndabakubitira kuri vare yaraje. Hariya mu mahoro. Ntabwo muzongera kutwiba penalite. Batavuze ngo Ntabwo muzongera kutwiba penalite. Vare Uyu ni umureyo. barabigerageza. Tunga tatuwaje ya Reyo. None se we kumva na Reyo ukaba wajana. Hano mbanze nkurabure. Tunga kamera hano. Baba we. Aba ni abareyo baba bari kuza binywera zaki. Ibyo uri kunywa ni ibiki se kandi? Harimo icyuma. Oya se. Iki ni icyuma ari kunywa. Nyamara abantu bareba babaze kuri match ya APR. Nabo turabareba ukuntu. Iki ni icyuma ari kunywa mani. Akaza beshe ukuntu. Ushaka kuntereta nuko bakamutereta reka ndijyane. Uyu mureyo kari kugenda yivovota. Kuri kwivovota uri umureyo wowe. Twebwe dutanga ibishoro tukikubitaho tatuwaje. Uba ari nka Sarupongo ntabwo nakabaye kujya guca inshuro. Reba hano tatuwaje. Dore afite. Uru ni urukundo rwa Reyo. Hari jezi yambaye. Hari jezi agiye kukonsa se bro. Agiye kukonsa se. Agiye kukonsa se. Nayo nyene. Iyo nyene wa munyamakuru we. Ari Sarupongo ifite ntabwo yakabaye. Urashaka konka mani. Onka. Urashaka konka. Ari Sarupongo ntabwo yakabaye yagiye Yaje gushaka ibyishimo. Sarupongo yaje gushaka ibyishimo muri APR. Kandi ari no kubibona, ari no kubibona. Biyambika amakariso ngo baze kuyobya abakinnyi. Bagasanga ntibabitayeho. Oya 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 oya. Bafite amaguru wagira ngo barahinga. Wagira ngo barahinga. Reba Mumeze mute rero, turi kumwe n'umwe mu bafana bakomeye cyane kabisa, afana ikipe ya APR. Turahuye ati mwarimu ndagukunda. Afande wese urankunda koko? Ndagukunda pe. Izina ry'Imana. Ndagukunda. Nkunda ibyo ukora. Unsuriza umuntu bita Sano. Namurabutswe nawe ahantu nawe mumusuhuze. Nkunda ibyo mukora. Ntago nkunda ibyo mukora. Imana ijye umugisha kandi muzagera kure. Tuzagera kure cyane. Ubwo ari ubutumwa buturutse nyine ku bantu bakomeye cyane. Mu by'ukuri iyo muturebye mukavuga ati bano bana rukunze kubikora neza, tugerageze tubahe courage, biradufasha kandi si ubwa mbere wagiye unabimbwira kenshi, ariko ubu ngubu ndavuze ati reka nkwereke Abanyarwanda muba muri abantu beza, mutanga special ku rubyiruko. So ekipe rero ya APR FC imaze gutsinda ikipe ya Gasogi United, ni match wasobanura gute mu minota mike cyane kabisa? Match yagenze neza. Buri iki kintu cya mbere ni intsinzi, kandi nuza nanagushata igihe kinini ndanakura APR yaragarutse kabisa. Ibikombe bikubwiriye aha ngaha n'Abanyarwanda. Abanyarwanda babibone. Bizajya mu bindi. Bizajya mu bindi kabisa. Cyane. Nubwo Gasogi United kimwe umukino mwiza, ariko umutoza Darko Novic, wowe hari ikintu amuvugaho? Ntacyo namuvugaho, ni biriya yagombaga gukina. Commentaire yawe ni uko Darko agomba gukora kabisa uko bishoboka. Cyane, afite ikipe nziza reka. Asante sana kabisa. Amahoro y'Imana rero. Asante.